Hola hola ni Safaji nk'ibisanzwe. Uyu munsi tugiye kureba indirimbo Dear God, indirimbo ya David isobanuye mu Kinyarwanda. Dear God, itangira ati Mana yanjye it's me again. Ni njyewe nanone. Every now and then Ubu ngubu ndetse na mukanya I pray, ndakomeza kugusenga, wishing for a day nifuza yuko umunsi n'ubuzima byagumya kuba bimeze neza, aho ibindemerera wabishyira kure yanjye. But hey, you give the heart wampaye urugamba rukomeye, to the ones you call your own. ariko abo witiriye izina abawe, ndabizi yuko nshobora kugwa, ariko nzi ko ntari njyenyine. Dear God, I'm worn, Mana yanjye nciye bugufi, akomeza kuvuga ngo amen cyangwa bibe. Niyo nshobora kugwa, nzi yuko uzampagurutsa. N'uyo ijoro ryambera ribi n'umutima ukababara cyane, urukundo rwawe ruragaragara, rurongera rugatangira. Nzi yuko uzagaruka ukongera ukampagurutsa. Fasha mbashe gukurikira imipango yawe, nubwo ntaba nkomeye ngo mpagarare bihagije. Mana yanjye, narakosheje, nakoze amakosa, amasezerano ntasohoje, n'amahitamo nicuza. Mu kimwaro no mu kubabara unyibutsa yuko utarangije. Iyo inkuba zinkikije ndetse n'umuriro uri gutwika, ndarira hanyuma ukomeza kwiga. Urukundo rwawe ruruta cyane ibyaha byanjye, urakomeza ukamfata. Mana yanjye, nongeye guca bugufi, ariko ndacyavuga nti amen. Niyo nagwa hasi, nzi yuko uzongera ukampagurutsa. Iri joro rirandemereye n'umutima wanjye urababaye, ariko urukundo rwawe rurongera rugatangira. Nzi yuko uzagaruka inyuma ukongera ukampagurutsa. Fasha mbashe gukurikira imigambi yawe, nubwo ntaba nkomeye, kugira ngo mbashe gushikama cyangwa guhagarara. Mana yanjye, fata ibiganza byanjye igihe ntashobora kurwana, ube imbaraga zanjye. Aba ari wowe umbera umuyobozi, uyobore intambwe zanjye. Ntundeke ngo ngume ahangaha unyigaragarize buri munsi. Mana yanjye, Dear God, I'm worn down, but I still say amen. Mana yanjye nciye bugufi, ariko ndacyavuga ngo amen cyangwa bibe bityo. Niyo haba ari mu mwijima, urumuri rwawe ruragaragara. Niyo isi yose yaba ituje, ariko ijwi ryawe ryo ndaryumva, ukanyibutsa yuko nkiri umuntu wawe, ukanyibutsa ko nkiri uwawe. Fata amaso yanjye nongere kugira icyizere, intege nke zanjye ubashe gutuma nkomera, unkomeze. Dear God, it's me again. Mana yanjye, Amen. ni njyewe nanone.
bibe bityo.